Senga hari ahantu twa Ntabwo umuntu yanagonaho. None se Sohoka Muhoza, sohoka ujyane amashaka None uretse tugashyikira amasuka. Utamenye nyoka harya amaze gupfa, none mwigize ibintu by'ibicucu. Papa wajyaga. Ziba! Dushyikira amasuka. Ahubwo nangize bya biryo mwabishuhije. Abana babiri ufite natwe ugiye kuduha. Musohoke mugende, niki nta suka gihaye. Fata hari ahantu ni ugutaha, mutaha maze nkabica, ndabakubita, ndabereka cucu gusa na narigize ngo byashuhije canga, ntabwo byari byagenda. Mugende, nimuza mutari mwagira ndabereka. Ko nijoro byasize ibiryo byinshi we, mugende. Ntabwo bishuhije. Seriseruye. Ryaseruye mwese ugiraga ngo ariko rwabukwisi rero. Imyaka ni imibare. Ni rwabukwisi. Rwabukwisi wakubasha n'agitoki ca data akajana. Ruriya rutoki se ntabwo ushaka ngo data azaguhagure. Umuntu agatereta bari abakobwa. Abahe bakobwa? Bari abakobwa babaga iwe. Gusa ubonaga ari beza. Wa wundi sinasanze uhagararanye nawe ntabwo ari mwiza. Yitwa nde? Muhoza? Hariho Muhoza. Niwe ubona ko uzaja gutereta? Amahoro ni benshi. Si uba ikigabo kingana nacyo kubyuka kidakara. Reba izo ngonera ziri mu mazi, waje kuzana n'akabaso gakaraba mu mazi. N'akabasi. Kugira ngo njyewe njaje n'abana nawe wampigi. Ko nanje umva wa mukobwa wari uri kuvuga dore ngo yanyuze hano sha, waza ukareba wowe araga ngo uzaza kureshayo kandi ntanyuza. Warafashe neza ukajya muri mara ni umukozi. Ruri kurengukira hirya. Uri mugize umugore mwazatera imbere. Ujya wutereta guhura. Nje ntabwo naresha bari abantu barazi ukuntu ari abagore b'abagore bazi. Watereta mu mwe. Nje nta naje nakoreshayo. Ngo njaze ndaje nje. Ahubwo dore rwabukwisi ikintu tugiye kuzamukorera kuva afite abakobwa bakora bitabiraga n'akazi. Tugiye kuziba ziriya rwa rutoki data nta rutara rwa rutoki, imineke zigashe tuzazimwiba tujane kwa rwabukwisi tudakunda urwagwa tubone kugira gute gutereta b'abakobwa naba yasinze tuzabafatira. Mbese uko nta kuntu twagenda tukagerayo. Gakundaga n'urubetezi umugore ntabwo agukunda, ariko ngo tuzamujyana na gatuza. Agatuza se yabonye urwagwa ubwo yabivanze. Kandi ko wihaze ngo zaje akoresheje ukanyuza akari kugeza ngo mpumishe ubu kibutamukurikiye. Twagira tukajayo ejo. Urukunjijisha. Tugiye nyine tujeyo. Wowe unyiharaga ngo ushoboye kuresha wanyura. Twebwe wanyura ukazakoresha kandi kanyuza ugize nawe rwanyuze iwanyu. Kuriya mukobwa kumutinyagamo. Uramutinya? Ese yaragukubise? Wapi? Ese ubwo umutinyiraga iki nkawe? Wagira ngo yakurikije nyina mu. Yakurikije kandi ubwo nyina nawe yapfuye. Yamukurikiza gute kandi yarapfuye? Kwisi we nta mahane agiragamo. Ariko yakurikije se kamere niya. Uzarebe se yamajije gusenda akunda bagafasha. Ese nitugera ejo yasinze biragenda ute? None ubwo byagenda gute? Kandi ejo wasanga kwanika ikitabi. Cyoje kuzana kakabasi misaro ugiye kuzana ngo karabagoma. Izo ngorera zageze ku munwa ukubona biragenda gute? Nta kuntu twajayo. Tukaja kubareba. Je sinajana nawe, njaje njyenyine. Uzaje wenyine? Naje kuresha njanye nawe ugira amagambo menshi. Iwe simbazi, ushaka kubireba. Nanye nzanyura hano. Ntacyo. Nta kibazo. Ariko kanze nanye nje. Tugenda umuntu. Zitanze ikigare bacibye. Reba isi kutwishyura gaga. None se papa bari mu mafaranga ameze gute? Urabona ngo ugiye kuza se none nugwanyu. None nugwa bande? Muri masese wa papa na mama. Ahubwo twe tugiye guhinga mu kudukereza kuko papa yasanze hano byaba ibibazo. Ataza tugiye guhinga. Nkayi twabumbuze yaduha. Yaduhaye baterete bihinga. Uterete ntago byagwamo. Muhigame tugende, muhigame tugende. Nimba mwanze nanga niba nimba sanya mu murima gwanje. Uriya murima ni uwa papa ni uwa mama na papa. Ibyo muzeje kubwira murabwira. Murabwire. Papa nutwaraje mu murima ni uwa papa. Oh. Murekure tugende ariko tugiye guhinga. Murekure yewe. Oya murekure tugiye guhinga. Murekure. Higamira. Umurima ni uwa papa. Hatuze kumubariza. Murekure nawe. Murekure yewe. Fashe nguhere. Ndekura. Ndekura. Saba abasore bo. Ibyo uzaje kugiye guhinga yewe. Mureka gutera. Ay, ngoga. Mutera amahane ubundi. Oh, ndebera. Nta n'isoni bifite. Nta Oh. n'isoni. Baranyanze ndagata. Tujye kureba aratwishyura za mafaranga. Ikirangirira mu murima ndagihunyuza. Isa aratwishyura. Jewe. Ibintu baje barabireka. Rinda n'indakiye. Urabonye rero. Urabonye rero. Abayi Amafaranga gacu. Amafaranga gacu gagwamuye. Hano si niho barega. Ntabwo ari mwe duhurira mu nzira mujya kudukubita. Muhita muta. Bari baragiye kudukubita. Mwahinze. Aba Mukangubitira abakobwa sha. Mukangubitira abakobwa. Sigaraho baguha. Abakobwa bari bagiye kudukubita papa. Murahinze. Turahinze. Ubwo murahinze. Turahinze. Kandi mumbwiye ngo babatangiriye mu Ariko banadutangiye ntawabikoramo. Ndakubwiye ntawabikoramo. Badutangiye turananiwe tunashoye. Papa duhaye ibi. Umuntu avuye guhinga turananiwe. Muze mbajana ahandi muje guhinga niho murara. Tumanze turye, tumanze turye, tumanze turye. Nta bito ndaba. Papa waduhaye ibiryo tukirira. Nta n'amazi. Ibiryo. Nta n'amazi. Andagenda. Dutahurire ku isahani. Mana ko. Andagenda. Bibiri birahagije. Baburi. Papa kugabana. Ariko nyoko kamaze gupfa mugahita mwisa. Na nyoko ntiyamenyeraga bene ako kageni. Ariko turashonje. Mwahinze se. Wese wagiye guhinga tunashonje wenyine. Kugira murye rero mumanze muje kunyindikishiriza urwagwa manze mbe ndarumva. Zana ikijerekani tugende. Oya. So ndakwica. Zana ikijerekani tugende. Uhereye ibiryo ko dushonje. Mwahinze? Twahinze. Mwahinze ibice bingana bite? Twahinze ibice 12. Buri wese ahinze ibice bye, duhinze 12 byose hamwe. Duha ibiryo turashonje tunananiwe. Ariko sha uzi kubyara n'abari. Mwagenda. Tuza tukihurira nabo basore tukigumirayo. Mukagumayo. Tukagumayo. Je bakujanye ntanka bari bampa nagwa nakwica. Nakoreza ikuzimu utari wa. Ziba. Nta n'ibiryo urukudu. Mwazi ibiryo byiki. Nabyo biza. Tutari kurya tumeze nka nabyo biza. Mahero gusa. Wowe ni ubuhe? Numva niba ukoze. Papa urarya niba ukoze. Nabyo ndabiri. Ndabiri. Mugende. Musubire guhinga. Nta tugiye. Ntabwo twaje guhinga papa turashonje tunarananiwe. Umusore uzatujyana se tumeze nka katawema. Cyo ngaho muje gushaka abagabo. Ah nongere nde. Muje gushaka abagabo. Gasigara ikuzimu. Kaze ndakwere. Rero utayice. Nijoro nabaye ngiye kwiba insina. Insina y'urutoki. Ruharaba nsanze mu rutoki rwe. Nagiye kumva numva ikibandira mu mugongo numva ngo bayurushiregeye. Amagufa numva ishagera kugaba. Irakwa ruhara ni kure. Rwabukwise insina zigeze nkaha. Ziri hafi. Turacyagitwa twatetse n'umugoroba niyo nagikuye. Kandi ushaka guteretayo. Kubona ntari ubuzima. Nese nagufatira mu kabiza agenda gute kandi ushaka kuresha. Ngubu ubuzima se. Kandi nagufatira kumwe na Muhoza ufite ibyago. Mukomere cyane. Mukomere cyane. Mu urugende mwazindutse mugihe sira ko munyuraga no mugiye mu kazi umunsi mukaba mutari mu kazi turi gutembera mwaba mwicaye si gatoya mwaba mwicariye ikibazo ntabwo muri kugenda ntabwo baricara mwicaye inota zibe nkeya ariko wowe mwicaye nese urya nyibiri kubarya muje kwicara nyine muze mwicare nta kibazo karibu mwicaye ubicaze neza kandi azane kano gatebe. Turasiga tubakingiranyijemo ibyo bintu bibaho zibagira ngo turabizi. Maze iminsi tukunda kubashaka twabahoze none barizanye buri wese agiye kusidarana n'uwo ntumbeshe ko bizanye buri wese agiye kwiringa ku ngaho ziba nabyumvira ntabwo ubonye karibu uri no kuntindira. Reka mbwire Satani, reka mbwire reka mbwire ngenda kubwiye ngo Satani ni ibiremwa by'Imana yashyizeho ibiha power ibiha imbaraga. Umunsi wone oya Si byaraye he? Si bunje nabirukiye hirya. Ubu nyine ngo kambe ndacana akababura nengire nte, ntaco nakora, nengire nte. Baraye barabitomeka sure, birirwaga barabishakisha ko ari benshi. Si nagiteretse neza, giteretse neza. Ehe. Usogozaga mu buzima. Ibikorwa byabaye. Uri kutujyana neza mu Turi kubajyana hasi niho. Mujya kureba ko Rwanda iwacu, mu Rwanda iwacu. Jya mu buzima, ibyo twaba dukoze bwa mujye. Nawe hasi. Ndakubyiruka aha ni iwacu. Kandi nawe bizagukora, uracyakomeje kuzana ibintu bimeze kuri. Iyo ntagutabara, jya bataguhitanye. Ese kuki nawe muzanye? Reba byatangiye kuvuga ngo urashoboye. Kuki no muzanye nawe? Jose wenyine asigaranye nawe. Ya bintu zurabivamo. Reba ukuntu batujaniye ibintu twitwikira. Reba ukuntu Basize ibintu babijanye. byanyu. Ibi ndabijanye. Gusa urararamo. Ibintu by'urararamo. Ibi Ko babijanye urararamo. nta kibazo. Ariko tuzongera. Gusa uriko uremeza, umva ko gahuye karimo. Nawe byumva. Nakunda. Genda. Mani gukizije satani nawe ugiye gusakuza mu Ibyo ndabyiyoroshye. Bagenda. Sinabyitwikira. Nabiraramo. Ikintu ngoze Ararara. igikorwa nkoze kirahagije. Itegeko. Aranganze ni umuganga. Undi muganga wawe. Bano bakobwa basigaye bararara he? Rwaba ku isi yararwijije. Komerezera. Ego, kubyara nubwo bigoraga, ariko ni n'umuruho. Hageze sanga imenza nari. Yemwe mwaguze n'imyenda. Simwaraye? Twaraye se watwirutse. Babatometse nengire nte, akaje karemerwa kimwe, mwinjira mu nzu muteke. Ego ko, ego ko, ego ko rwaba kwisi. Urakoze kutubabarira. Mwegera vuba, ubu tubaye batanu. Oh, kanje gushaka indezo.